Ritiri twamubuze kuwa mbere kandi kuwa mbere yaje kwahira mu nkuka ari kumwe ngo nabandi kuwa mbere atahanye ubwatsi abugeje ku munzenze ngarabugurisha ngo nange undi mwana akambwira ati gatiritiri ubwatsi yabugurishije ngo yagiye kwishakira handa akazi ngo hari umuntu ufite inka ngo amuha akazi k'ibihumbi 25 ubwo ngubwo tumaze kumubura turategereza turaheba umuntu tumubura gutyo tutazi ko ari mu mazi hano mu nkuko uyu munsi rero nange naje kwahira yazigira ambwiraga ku isi nti uwo muntu waturebeye ko ari gatiritiri ko twamubuze ubwo ngeze mu hagati ndimo kwahira barampamagara ati wa muntu ni gatiritiri nange nje ndebye nsangana gatiritiri uri mu mazi Amakuru y'urupfu rwa gatiritiri wari umushumba w'inka za mihigo Martin utuye mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki 22 z'ukwezi kwa 10 aho yabonwe n'abari baje kwahirira inka n'ubusanzwe muri kino gishanga cya Nyabarongo bamwe mu bashumba baragiranaga na gatiritiri bavuga ko ndetse bakoraga akazi kamwe k'ubushumba badutangarije amakuru y'urupfu rwa gatiritiri ngo dore ko baherukaga kumuca iryera ku wa mbere w'iki cyumweru turimo dusoze Nitwa Nsanzwe Mfura Manuel urupfu rwa gatiritiri kwa mubuze kuwa mbere kuva kuwa mbere kugeza na n'uyu munsi nibwo tumubonye yari mu mazi yari yahuye nuko ubwo twazaga kwahira kuwa mbere uwo munsi nago nari naje gatiritiri ubusanzwe yakoraga iki yarafite imyaka ingahe gatiritiri yarafite 37 yari umushumba yahiraga twahiranaga tugajyana ubwatsi twabaga mu rugo rumwe nge nawe ahantu kwa higiro twabaga mwakoreraga witwa nde higiro Martin gatiritiri aheruka mu rugo ryari yapfuye make kuko yishwe gatiritiri twamubuze kuwa mbere kandi kuwa mbere yaje kwahira mu nkuka ari kumwe ngo nabandi kuwa mbere atahanye ubwatsi abugeje ku munzenze ngarabugurisha ngo nange undi mwana akambwira ati gatiritiri ubwatsi yabugurishije ngo yagiye kwishakira handa akazi ngo hari umuntu ufite inka ngo amuha akazi k'ibihumbi 25 nuko ubwo nagera mu rugo nkababwira ati gatiritiri hari abantu ngo bamubonye ku munzenze hariho ari ngo agurisha ubwatsi kwa tafu nuko ubwo ngubwo tumaze kumubura turategereza turaheba umuntu tumubura gutyo tutazi ko ari mu mazi hano mu nkuko uyu munsi rero nange naje kwahira yazigira ambwiraga ku isi nti uwo muntu waturebeye ko ari gatiritiri ko twamubuze ubwo ngeze mu hagati ndimo kwahira barampamagara ati wa muntu ni gatiritiri nange nje ndebye nsangana gatiritiri uri mu mazi nuko ibintu byagenze umuntu tumubura gutyo murakeka yaba yarishwe n'iki niba yariyahuye ako yariyahuye nta muntu waza kumuroha mu mazi twazaga kwahira nta muntu wakinishaga kujya muri kiriya kinamba twarazaga tukahira tukikora tugataha nuko ibintu bigenda gutyo murakeka uravuga uti turakeka yariyahuye mpamvu zamutera kwiba yariyahuye ni izihe nuko hari impamvu yaba yariyahuye yagize ubwoba atise ko nta bwatsi nyuye ndagera mu rugo gute kandi ubwatsi ko nabugurishije ikibazo akaba ari icyo ngicyo nta kindi gatiritiri iwabo murabazi gatiritiri iwabo ni mu murenge wa ngamba tuvuka hamwe nyine gatiritiri ukuntu nari muzi ni umuntu twazanaga kwahira noneho twakaze kwahira we n'uno muhungu ntabwo batumaga twahirana uriye noneho ubwo nari ndi kwahira hararuguru araza nsangayo arambwira ati hariya hirya mani ngo tugende nkwereka ingona yazamutse turagenda dusangayo abandi bantu ingona turayireba noneho tumajije kuyireba turaza aranyahirira turazamuka tugeze hararuguru hari abandi bahungu nabo duturanye tuzana kwahira tugeze hararuguru arababona arababwira ati reka nirukanke bamisiye nkani nigurire isigara kuko nanjye njya mbaguriza noneho abo bahungu abagezeho baramubwira ati njye mani twebwe nta giceri dufite twayahaye petero yo twari twazanye
noneho aratubwira ati mani ngo mwizamukire nyine ngiyewe ubwatsi bwanje nabutegeye ngo nimugora hari n'undi mutwaro umwe nari narajije ngo urumva ngo ziraba zijye ubwo ngo reka nzemiga ubundi ngo turazamuka nimugoroba noneho nimugoroba nyine kuko ngiyeyo nicaye mu rugo mba ndeba mu muhanda tumubona anyuzeho yikoreye ubwatsi umugabo duturanye witwa Senyange aratubwira ati uyu ngo yabwiye uriya mukozi bakorana ati uriya mukozi aramubashije ati gatiritiri hari uwo wabonye aramubwira ati gatiritiri n'umugore yanyuze hano yikoreye ubwatsi sinzi aho yabugurishije nubwo nk'umwe turaza tuka hari nka saa kumi kuwa mbere noneho nyine ubwo njyewe kuwa mbere nibwo muheruka ariko nyine Munezero yambwiye ati kuwa kabiri yigeze kumubona muri karitsiye y'iwabo nibyo ngibyo ngenzi murakeka gatiriti yaba yishwe sha ntago naho ngaho naba nkubeshya nta kindi kintu mbizeho nyine twebwe turaje tuje turi abantu nk'ubu batatu abandi si ibyo ko bagiye kwahera nyine noneho turaze tugeze hano dusanga hari abantu benshi dusanze hari abantu benshi tujya kureba tugiye kureba baratubwira ati dore n'imyenda ye n'inkweto ngo ibiri ahantu yabisize nyine urabyumva umuntu mwahirana igihe kinini imyenda n'inkweto yakunda koza yambaye ibyo kwahirana ntabwo wabiyoberwa tuhageze dusanga ni wenyine umuhungu mwahita ahamagara iwabo ngo nabwire iwabo ngo gatiritiri banamubonye nk'uko bigenze bivuze ngo yaguye muri ruriya ruzi rwa Nyabarongo yambaye ubusa oya yari yambaye agakabutura akagereye hano n'umupira akundaga kuba yambaye hari ibikomereye gatiriti yasangamo sha ibiwapi nyine ibikomere yari afite ni kwa kundi aba yavuvutse nyine kubera amazi iki kiyaga kiri mu nkengero z'uruzi rwa Nyabarongo ntabwo ari bwo bwa mbere gitwaye ubuzima bw'abantu dore ko mu gihe cy'ukwezi kumwe kimaze gutwara abasaga batatu iki nicyo bamwe mu baturage bashingiraho basaba ko kino cyuzi cyakagombye gutabwama ngo dore ko binashoboka ko cyahakurwa leta dufatikanyije nibo Rwanda rw'ejo birababaje umwana w'imyaka 12 13 14 15 ageze isiziye ntabwo tuzi icyo yari kuzaba cyo birababaje bafata uriya mugezi bawukorotire leta ifite amafaranga turahari nk'abaturage turiteguye kuyatanga bavuga ati buri muturage atanga amafaranga nayo bawukorotire ariko nka leta ntigira icyo ikora ye kuvuga ngo hari abantu bashinzwe ngo kuharinda ntuse ko baharinda abo wumva buri munsi no muri korona ngenda byibuka mu kwezi kwa gatatu turi muri lockdown nge narabyumvise executive w'akarere ka Kamonyi ari kuvugiraho hari umwana n'undi watakayemo nge nanamwiyumvi aho nsubiye no ku kazi narabimubwiye ntambwiye ati nawe rwose ufite akazi nuramugezi rero barebe icyo bakora duhereye hasi muri leta kugeza hejuru dufatikanye ku murongo wa telefone tuvugana n'uwamahoro Prisca umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri aka karere ka Kamonyi avuga ko nawe iby'urupfu rwa gatiritiri babimenye uretse kuba bavuga ko basanze umurambo ku mazi ibindi byo kuko twamwoheje ku bitaro bya Remera Rukoma ni nacyo twari tugamije kugira ngo tumenye icyamwishe umuganga niwe uri bukuru cyaba cyaravuze murakoze nawe ku kijyanye no gutaba kino kiyaga yagize ati twariya ni mu gishanga icyo twabwira abatungira ngo ni mu rwuzuriro rwa Nyabarongo icyo twasaba abaturage ni ukwirinda kwegera imigezi cyane cyane muri iki gihe cy'imvura imvura murabona ko yatangiye kugwa muri iki gihe cy'imvura ni ukwirinda kwegera imigezi bakirinda gutuma abana babo yaba ari uburyo bwo kujya kuragira cyangwa se mu yindi mirimo ubundi umwana akoreshwa umwana ukiri mutoya akoreshwa imirimo yo mu rugo imirimo isanzwe yo kunganira ababyeyi ariko ibindi bijyana no kujya ku musozi kujya hehe bagashaka ubundi buryo bwo kubafasha gukemura ibyo bibazo ariko cyane cyane nyine abaturage bakamenya yuko nyine bagomba kurinda abana ntibajye hanze nabyo turimo gukora muri iki gihe tubuza abana kujya aho badakwiye kujya ariko tukanasaba n'ababyeyi yuko nyine bareka kohereza abana aho badakwiye kuba bajya abana bakaguma mu nzu umurambo wa nyakwigendera gatiritiri wajyanwa ku bitaro bya Remera Rukomo kugira ngo hakorwe isuzumwa hamenyekane icyaba cyamukuye kuri iyi si ya Rurema nimba ari ukwiyahura nk'uko bivugwa n'abashumba bagenzi be bavuga ko banabonye imyenda ndetse n'inkweto yari yambaye ubwo bamuherukaga kumuca iryera ubwo yari yaje kwahira cyangwa se hakemezwa nimba koko yaba yarahotowe n'abagizi ba nabi
mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha ribu bwo bugikomeje iperereza. BTM TV ni mu murenge wa Rundaho mu karere ka Kamonyi. Ndindahiro Valensi Papi.